muraho amakuru yanyu amaro y'Imana abane namwe mwese karibu ku umwe community center tv ikaze mu rurimi rw'amarenga turakomeza twiga inyugute dukoresha ururimi rw'amarenga ariko turiga inyugute 13 zuzuza izindi twize mbere murakoze cyane tutangira twibuka izo twize ubushize kugira ngo twongereho n'izindi zisanzwe twatangiye a ba sha da e fa ga ha i ja ka la ma twagarukiye aho ngaho uyu munsi turakomeza na e na o na p na q na r na s na t na u na v na w na y na z twatangiye turahera kuri ma ma tugira gutya fata ikiganza cyawe ugafata intoki ukandika ma kabiri ni na na urimura ukazana intoki urutoki ukarushira hagati y'izi ntoki eshatu ukabara rimwe kabiri gatatu ubwo gatatu ukaza ugashyira hano hagati rwa gatatu ndetse n'urwa kane ukagira gutya iyi niyo na niho itandukaniye na ma ma ni mu rwa kane hagati y'agahera n'urunguru naho na ni hagati ma na hakurikira ikitwa o nyugute ya o o uzana akazero kagira ni o muntu abigaragara ko arimo akazero ka o hakurikiraho pa pa mwese muzi kwandika ka iyo twize mbere ka warayifata ugatucurika iniyo pa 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 hari indi nyugute iri mu zindi ndimi icyongereza ndetse n'igifaransa ikurikirana na pa niyo bita q q uramanuka niyaga ufata warangiza ukagenza ute ugacurika q reba ikiganza cya kuntu kimeze usa nk'umuntu wandikaga nurangiza uyicurike iyi niyo q indi ni ra ra ngufi ra ufata urutoki rusanzwe ukarahagarika ugafata n'urungu rwa musumba zose ukaza ukaruhekesha kuri runo rutoki iyo niyo bita ra kagiye ma na o pa q na ra hagakurikira yitwa sa sa yasanzwe uri gufunga igipfunsi funga igipfunsi bisanzwe usa nk'umuntu ugiye gutera ingumi cyangwa se ni igipfunsi ufata urutoki rukaza ahangaha ukibuka ko ugomba kubitandukanya na a a uzana hano urutoki rurahagarika ariko sa urutoki uruzana ahangaha ya akazi yo bita ta ta urayifata ufata urutoki ukaza ufata urutoki ukarahagarika warangiza ukaza ngo akakikoreza ngo agasa nk'ukora urutoki ukaza nk'umutambiko iyi niyo ta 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 ma na o pa q ra sa ta aha gerageza nawe wongere usubiremo gahoro gahoro ma na o pa q ra sa ta hari indi yitwa izindi zijya gusa zikurikirana ukoresha ikiganza hari yitwa u umanika intoki gutya ebyiri urunguru nuru arangiza ukazihuza akazi yitwa va noneho zana kebyiri urazitandukanya kawa gutya akaza wa
ukazamura urutoki cyangwa se bita umenyere kuri double cyangwa se double V intoki zikaza zimeze areshatu zimeze gutya noneho iya ikurikiraho izi ari ya ya ufata zino ntoki noneho zose ukazimanura ufata yawa zose ukagenda zite zikamanura ukayimanura ukaba ari izimanura noneho ukazamura izi ngizi urabona noneho tukaba tukwandika wa izi ngizi isa nkaho ziri hasi noneho tujya kwandika ya izi ngizi turazimanura noneho zigenda zite zize zimeze gutya kugira ngo inyuguti muyifate wenda ndabahereza urugero wenda tubwire urugero nka telefone telefone mu rurimi rw'amarenga tuyigira gutya dukoresha inyuguti ya Y cyangwa se ya kugira ngo tugende dute iyi niyo ya uba ko aya ya alfabe ni gutya akazi iyo bita X nayo iba mu rurimi rw'icyongereza ndetse n'igifaransa nayo ni karuba tukifata ugahagarika gutya urutoki uragafata ariko tukagenda dute kukagonda X iya nyuma turayandika nk'ibisanzwe ni za ukaza kumanura urutoki gutya urayandika ukoresheje urutoki za urayandika nk'ibisanzwe nko kwandika ku gikuta cyangwa se nko kwandika kuri tabu by'umwihariko muri alfabe harimo inyugute ebyiri ukoresha wandika ibisanzwe iya mbere nababwiye ko ari ja ukoresha agahera ukandika ja kabiri ukandika inyuguti ya kabiri ni za nayo ugenda ute ukoresha wandika ibindi byose ni ibisanzwe twize mu rurimi rw'amarenga turagerageze dusubiremo noneho alfabe zose nawe uri kureba iyi video ugerageze usubiremo weho ubwawe giti cyawe a ba sha da e fa ga ha i ja ka la ma na o pa q ra sa ta u va wa ya za mwabonye ko nimo nibagiye za zindi zo mu cyongereza n'iki n'igifaransa iyo ni Q na X mu cyongereza ushobora kuvuga ati A B C D E F G H A J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z murakoze cyane gerageza usubiremo gahoro gahoro ku giti cyawe urugero nabahereza irimo alfabe zose ni rumwe gusa ni amazina yanjye njyewe nitwa N K U R U N Z I Z E first name second name is D H N N Y mu rurimi rw'amarenga ni inkuru nziza da nawe gerageza wandike izina ryawe ukoresheje alfabe urangije kwiga mu rurimi rw'amarenga murakoze cyane naho utaha nkwibutse gukora subscribe ku umwe community center TV God bless you Imana ibahe umugisha murakoze cyane bye.